iminsi 17 irashize Miss Rwanda 2021 wasimbuye Miss Rishimwe Naomi uwo akaba ari Miss Ingabire Grace abonetse. Nyuma yuko abonetse rero abanyarwanda benshi bavuze byinshi cyane ku myambaro Miss Rwanda ndetse n'ibisonga bye bibiri ndetse n'abari baregukanye amakamba yashize uko ari batatu bari baje muri uyu muhango wo kwambika Miss Rwanda ikamba amakanzu bari bambaye atavuzweho rumwe cyane ko abenshi bavugaga ko abakobwa bambitswe ubusa. Ibi bikaba byaratumye abanyarwanda biva hasi bakavuga byinshi bakavuga ko abamisi b'abanyarwanda bambitswe ubusa. Rero ibi akaba byo tugiye kugarukaho nyuma yuko bigaragaye ko aya makanzu meza cyane yari abereye aba bari b'abanyarwanda. Uwayaduze atangaje byinshi ku bijyanye n'aya makanzu. Nibyo tugiye kugarukaho rero ni Pilot Rwanda nk'ibisanzwe kandi subscribe, like, share. Ni wa musore umaze kumenya urumageza amakuru menshi bagiye atandukanye amakuru y'imyidagaduro bityo ndetse n'andi menshi abagenda agaruka avugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda. N'abatide rero ngiye kugaruka kuri inkuru yose uko yakabaye mu kanya gato cyane. Itanga ikamba collection ni imyambaro yagaragaye bwa mbere mu birori byo gutoranya Nyampinga w'u Rwanda 2021. Iyi myambaro yuje ubwiza ikaba yarakozwe na Niyitanga Olivier washinze inzu ihanga imideli yatanga design. Aya makanzu yasohokanywe bwa mbere n'abanyampinga b'u Rwanda adoze mu buryo butandukanye ariko ahuriye ku kuba yose atatswe n'amasaro akaba ari maremare ndetse afite pasura yo ku ruhande amwe ariho amababa ku maboko. Tanga ikamba collection ni umwe mu bwoko bw'imyambaro bwakozwe na Tanga Design akaba yarakozwe mu rwego rwo kwerekana ko buri wese aba ku insinzi mu buzima. Ni mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru Olivier Niyitanga ukora imyambaro yavuze ko yahisemo kuyita Tanga ikamba collection mu rwego rwo kwerekana ko buri wese ashobora kugera ku nsinzi ayiharaniye. Ati ikamba ni insinzi ya buri wese, buri muntu wese yambaye ikamba nuko igihe cye kitaragera. Aya makanzu zagaragara bwa mbere mu birori byo gutoranya Nyampinga w'u Rwanda 2021 yari yambawe na Miss Nishimwe Naomi wabaye Miss Rwanda 2020, Iradukunda Lilian wabaye Miss Rwanda 2018 na Iradukunda Elisa wabaye Nyampinga w'u Rwanda 2017 ndetse ni nayo yambawe na Miss Rwanda 2021 Ingabire Grace Akariza Amanda wabaye igisonga cya mbere ndetse na Umutoni Witness wabaye igisonga cya kabiri nayo Martina Abera ukorera KC2 wari mu bashyushya rugamba mu gutanga ikamba rya Miss Rwanda 2021 yayambaye. Imyambaro yaje ikurikira iyo yise ikamba collection avuga ko yagize igitekerezo cyayo mu bihe bya Miss Rwanda 2020 ngo yayise gutyo kuko buri wese wahatanaga yari afite amahirwe yo gutsinda akegukana ikamba. Niyitanga Olivier watangije iyi nzu afite imyaka igera kuri 25 yavukiye mu Rwanda abari nahakurira yatangije ibyo guhanga imideli nyuma yo gusoza amashuri yisumbuye. Uyu musore yabitangije arimo kwishimisha akajya afata umwanya munini ahanga imideli ndetse atangira no kujya yambika abantu. Nyuma yaje kugenda yihugura kugeza ubwo yabonye ko byavamo umwuga wa mutunga abitangira atyo niko gushinga Tanga Design. Niyitanga amaze kwambika ibyamare bitandukanye mu Rwanda no hanze yarwo ndetse ubwo Mr. Iyazi yakoreraga igitaramo mu Rwanda 2017 yari yambaye imyambaro ye. Ngira ngo murabyumva neza cyane nk'uko muri kugera mubona aya mafoto yaba bari beza bari bambaye ndetse bigaragara ko rwose bambaye neza. Ngira ngo murabizi ko n'umuyobozi umwe mu baserateri hano mu gihugu cy'u Rwanda akaba ari Evo Duwizeyimana yatangaje ko abakobwa bakwiye kubareka bakambara imyenda bakwiye kwambara avuga ko ari myiza nubwo abanyarwanda benshi bavugaga ko imyenda itari myiza. Ibi ni ibintu byakomeje kugenda bivugwa cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda abantu benshi bavuga byinshi bigiye bitandukanye kuri aya makanzu gusa igihari nuko aya makanzu ari meza cyane ndetse ngira ngo murabyumva aho byakomotse. Ibi byose rero niyo magenda mbagezaho kuri Pilot Rwanda. Icyo usabwa wowe ukara subscribe, like, share ubundi tukajya dukomeza kubana gatanu kuri gatanu. Ndabakunda cyane, bless up murabagaciro mugiye mukomeza mukara subscribe, like, share ubundi dukomeze tubane gatanu kuri gatanu. Ndabashimiye cyane, ndabakunda.